bivuze rero yuko aho umugabo ari hose aba ari umuyobozi w'urugo hari nk'abagore baba bafite abagabo bakora kure bagafata ibyemezo batabwiye abagabo babo hari abagabo batuka abagore babo rubanda rwose bumva abakozi bumva abana bumva abaturage bumva ugasanga hari n'abataho ubukwe bagatongarirayo banahungabanya umubano wabashakanye umubano w'umugabo n'umugore bagatanga amabwiriza ugasanga nk'abantu ntibarabyara ariko bafite abantu barera bagera kuri batatu bane baje kuba muri urwo rugo bikamubabaza hari abagabo bamwe wenda nk'imiryango tuzi ku ibazo bikunda kubaho mu miryango abantu bashatsemo ugasanga nk'abaramukazi baratoteza umugore we cyangwa baramu cyangwa bene wabo umugabo akicecekera nubwo yaba atabishyigikiye ariko ntagira ijambo avuga inshingano yindi umugabo agomba guhahira urugo iyi ni inshingano ikomeye cyane kandi hari abagabo bamwe bayiteshukaho ugasanga niba azi ko umugore akora amafaranga menshi akamusiganya kavuga ati nawe ujye uhaha nzajya mpaha ukwezi kumwe nawe uhaha ukundi umugabo afite inshingano zo guhahira urugo breakfast ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu amina nyagasani Imana yacu turagushimira ibyiza byose utugirira ni wowe uduha ubuzima ni wowe uduhamagara ni wowe uduha imbaraga kugira ngo tugukurikire nsaba uyu mugisha abantu bose bumva iki kiganiro abantu bose bagushakashakana umwete kugira ngo bakubone maze ubane natwe kandi aba ari wowe udusobanurira icyo twifuzaho turifuza kugutura imiryango yose ingo z'abashakanye abitegura gushyingirwa abana barererwa mu miryango kugira ngo twese dufatanije tukubaka umuryango mwiza urimo amahoro urimo ibyishimo tuyisabye kuko Yesu Kristo umwami wacu amina namikazi wa kibeho udusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu amina bavandimwe bakristu namwe mwese muneza amatwi ndabashuhuje Kristo Yesu akuzwe uyu munsi tujye kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti inshingano z'abashakanye inshingano z'umugabo inshingano z'umugore kugira ngo buri wese amenye uruhare rwe mu kubaka umuryango utekanye mu by'ukuri Imana irema umugabo yabonaga neza ko akeneye umufasha ibashyira hamwe ariko hari ibyo yabasabye ibyo rero yabasabye bituma babaho mu munezero iyo buri wese ahagaze mu mwanya we iyo buri wese akoze ibyo asabwa iyo buri wese arinze izamu rye niko tujye tuvuga muri famille esperance ubwo nkamboneyeho n'umwanya wo kubibwira nitwa Seri Makire wa Maria nkaba nkorera ubutumwa ikansi muri college Saint Bernard ariko nkaba nkorera n'ubutumwa mu muryango wa famille esperance tugiye kuganira kuri izo nshingano z'abashakanye kuko zijya zituma abantu bagira amakimbirane iyo zitakozwe neza mu by'ukuri muri iki gihe usanga abantu bashyingirwa ariko wareba ugasanga batazi neza impamvu bashyingiwe ugasanga abantu barasigana mu rugo ugasanga wenda umwe sarakora inshingano z'undi nabyo bitera burya amakimbirane iyo umugabo yivanga mu nshingano z'umugore cyangwa umugore akivanga mu nshingano z'umugabo nabyo bigira ingaruka mu mibanire yo mu rugo niyo mpamvu rero ari byiza ko buri wese amenya niki nshinzwe niki ngomba gukora kugira ngo mu rugo hazemo amahoro ijambo ry'Imana rifite icyo ritubwira
iyo dusomye mu gitabo cy'intangiriro ka tubisome twumve icyo Imana yavuze yabwiye abashakanye intangiriro umutwe wa kabiri umurongo wa 20 umutwe wa mbere umurongo wa 26 kugeza kuri 29 Imana iravuga iti noneho duhangiye umuntu mu ishusho ryacu mu misusire yacu maze ategeke ifizo mu nyanja ibiguruka byo mu kirere inyamaswa zitungwa nizo mu ishyamba n'intondagizi zose nuko Imana irema umuntu mu ishusho ryayo imurema mu ishusho ry'Imana ibarema ari umugabo n'umugore Imana ibaha umugisha irabwira iti nimwororoke mugwire mukwire isi yose muyitegeke mugenga ifi yo mu nyanja n'ibiguruka byo mu kirere n'ikizima cyose kikurura ku butaka Imana kandi imaze kubarema ibaha n'ibizabatunga dore mbahaye icyatsi cyose cyera imbuto ku isi hose n'igiti cyose cyeraho imbuto zifitemo umurama bizaba ibiryo byanyu nyamaswa zose zo mu gasozi biguruka byose byo mu kirere ikikurura hasi cyose ikifitemo ubuzima cyose bihaye bimera bitohagiye ngo birishe nukuba bityo Imana ireba ibyo yari imaze gukora ibona ari byiza Imana rero ntago byayitunguye navuga ngo kurema umugabo n'umugore ntago byayitunguye ni nayo mpamvu tuvuga ko gushyingirwa ari umuhamagaro kuko nta na rimwe umuntu ashobora kubana n'undi bitunguye Imana Imana yifuje ko urugo rubaho ariko urugo Imana yifuje ko rubaho n'urugo rurimo munezero ntabwo Imana yaremeye umugabo n'umugore gushihana ntabwo yabaremeye guhora mu ntonganya ntabwo yabaremeye guhora mu bibazo ni nayo mpamvu mbere y'uko ibashyira ku isi yabanje kubateganiriza ibanza kubaremera ibizabatunga inyamaswa ibimera ibihingwa byose irabibahereza kugira ngo babe abagenga babyo reka rero mpere ku nshingano z'umugabo umugabo bibiri ivuga ko ari umutware w'urugo muri iki gihe iyo uvuze ngo umutware w'urugo harabahita bumva ko iyo mvuga idakwiye ariko mu byukuri iyo bibiri ivuga umutware ntago ivuga umuntu uje gukandagira undi ntago ivuga umuntu utanga amategeko ivuga umuntu uje kugira ngo yumvikane nabo abereye umutware kuba umutware rero navuga ngo umugabo agomba kubikora nkuko Kristo ayobora kiliziya ye kuko n'ubundi bibiri ravuga ngo umugabo akunda umugore nkuko Kristo akunda kiliziya ye niyo mpamvu rero kuba umutware ntago biguha uburenganzira na gato bwo guhonyora undi bwo kumuhutaza cyangwa se bwo gukora ibyo wishakiye muri iki gihe ntitukivuga n'umutware tuvuga umuyobozi ni ukuvuga ko umutware ni wa muntu uzareberera rwa rugo ni wa muntu uzaba ashinzwe kuyobora rwa rugo ariko akaruyobora yumvikana nabo ayobora iyo urebye Kristo kuko byose bishingiye ku mana Kristo kwa kane mutagatifu yogeje ibirenge by'intumwa ze arangije arababwira ati mubonye ibyo maze kubakorera yiyambuye igishura cye ava mu myanya ye aragenda yoza ibirenge abazi umuco w'abayahudi ubusanzwe umushyitsi mukuru wabaga yagusuye niwe bozaga ibirenge bivuga ko Kristo yakoze ikintu gikomeye kandi wozaga ibirenge yabaga ari umugaragu ubusanzwe noneho rero Kristo yiyambuye icyubahiro cye yogeje ibirenge by'abigishwa be kandi nibo bakagombye kumwoza ibirenge arangije abwira ati mubonye ibyo mbakoreye kandi ndi umwigisha wanyu ati rero namwe mugende mubikorere abandi ibyo rero nibyo kuba umutwe ukamenya buyobora ukabafasha ukababanira ukabakunda ukabitaho niyo mpamvu rero ngiyewe ntemeranya n'imvugo yo kuvuga ngo n'umugore ni umutwe w'urugo ntabwo ari byo bibiliya si kwivuga umutwe w'urugo ni umugabo
ibyo rero nibivuze ngo asumba umugabo kuko nikimenyimenyi ngo asumba umugore niba umugabo ari umutwe w'urugo bijyana n'inshingano ntabwo bivuze ngo aramusumba imbere y'amategeko n'imbere y'Imana nta musumba kuko turabizi umugore yavuye mu rubavu rw'umugabo kandi mbavu zose ni kimwe umugabo rero akaba ari uwo mutwe w'urugo bivuze ko agomba kumenya urugo umunsi ku wundi isaha ku yindi ntabwo rero waba umutwe w'urugo utarubamo muri iki gihe tubona abantu wenda bakora kure y'urugo wenda bafite imirimo myinshi ariko ibyo byose ntibikwemerera kutamenya ibibera mu rugo rwawe umugabo ni umuyobozi w'urugo agomba kumenya ibibera mu rugo rwe byose akabikurikirana umunota ku munota niyo yaba atahaba hari urugo rwigeze kuma ubuhamya umugabo yarafunzwe amara hafi imyaka nk'itanu muri gereza ariko umugore nta cyemezo na kimwe yafataga atamenyesheje umugabo we yajyaga kumusura navuga ngo yakoze plan y'ibyo agomba gukora umugabo we akabanza akabimenya bakabyemeranywaho akabikora bivuze rero yuko aho umugabo ari hose aba ari umuyobozi w'urugo hari nk'abagore baba bafite abagabo bakora kure bagafata ibyemezo batabwiye abagabo babo ugasanga umugore yaguze imodoka mu rugo ati reka nshimisha umugabo wanjye nzamukorera surprise hari umugore ugeze kuduhamya ukuntu yaguze imodoka ayigereje mu rugo umugabo yanga kuyijyamo kubera iki kuko umugabo niwe muyobozi w'urugo yagombaga kubimenya mbere rero tugomba kwirinda kwivanga mu nshingano zitatureba umugabo ni umuyobozi ni ukuvuga ko nta cyemezo gifatirwa mu rugo umugabo atakizi ntago bishoboka niyo mpamvu abashakanye banahamagariwe ikiganiro ubu ikoranabuhanga ryaraje nubwo waba utari mu rugo hari uburyo ushobora gukora ikiganiro n'uwo mwashakanye kandi kuyobora ntibivuze ko ufata ibyemezo cyangwa sumenyesha ibyemezo utabwiye uwo mwashakanye ahubwo murabiganira ariko noneho nk'umuyobozi iyo bibaye ngombwa ko ufata icyemezo ukagifata ariko kitabangamiye urugo rwawe kubura umuyobozi w'urugo kandi bivuze ko ugomba no kumenya ubuzima bw'abari mu rugo bose baba bana baba bakozi baba n'abandi bantu baba mu rugo kuko buriya urugo rw'abashakanye rubamo abantu benshi rugendamo abantu benshi umugabo rero agomba gutanga umurongo agatanga umurongo w'urugo rwe agatanga icyerekezo cy'urugo rwe kugira ngo urugo rudahinduke isoko kandi nta n'umuntu ugomba kuza mu rugo rw'abashakanye uko abyiboneye uko abyiyumviye urugo rugomba kugira amategeko arugenga muri famille espérance tugira icyo twita inama y'umuryango iyo nama y'umuryango ubundi yagombye gutegurwa n'umugabo kavuga ati hari inama y'umuryango bitavuze ko nabandi batatanga ibitekerezo ariko umugabo nk'umuyobozi ubundi tumenyere ko umuyobozi ni utegura inama ntabwo ari umuntu ntabwo ari umuturage uzajya gutegura inama ku murenge ntabwo ari mudugudu uzajya gutegura inama y'umurenge gitifu ni uzategura inama atumire babantu ariko batanga ibitekerezo ni ukuvuga n'umugabo mu rugo ni umuyobozi inshingano yindi umugabo agomba guhahira urugo iyi ni inshingano ikomeye cyane kandi hari abagabo bamwe bayiteshukaho ugasanga niba azi ko umugore akora amafaranga menshi akamusiganya kavuga ati nawe ujye uhaha nzajya mpaha ukwezi kumwe nawe uhaha ukundi umugabo afite inshingano zo guhahira urugo igihe cyose nubwo umugore we yaba afite amafaranga menshi ubundi abashakanye bakundana bashyira hamwe ariko ubu ni inshingano yo guhahira urugo ni inshingano y'umugabo hari abagabo rero agira gutya akavuga ati maze kubona amafaranga reka umugore wanjye business ahasigaye yimenye icyo gihe iryo ni ikosa rikomeye
umugore rega na mbere yo kuzi wawe yabagaho yararyaga yarambaraga yarasohokaga yari ibibazo yakemuraga ariko ubu noneho ari wawe kandi ja muri mama ngo uzasiga so na nyoko wizirike ku mugore wawe nuko uvuga rero ko uwo muntu wazanye mu rugo ugomba no kumutunga kandi guhaha nibihagije kuko hari nabagabo bavuga ati ngiyewe narahashye ariko guhaha nibihagije ugomba no kumenya ese ibyo wahashye aho mu rugo barabikunda ese ibyo wahashye aho mu rugo rwawe babiriye iri gushobora no guhaha abakoza ko ari bwo babyirira abana bawe ntibibagereho hari umugore wigeze kujyana umwana ku ishuri hanyuma nyuma y'igihe gito bakabona umwana warwaye bwaki noneho yamuzanaga muri benzi abarezi umuyobozi w'ishuri akavuga ariko se uyu mwana ko afite ababyeyi basobanutse bize bafite imodoka bafite inzu bafite ibintu byose bafite akazi kuki uyu mwana ameze nk'urwaye bwaki aza guhamagara rero umugore asaje umwana avuga ariko uyu mwana iyo ndebye mbona rwaye bwaki umugore yiterera mu birere aturansuzuguye ati ntasoni ariko umuyobozi amubwiye ati ariko nyamara ukurikirane umugore ajyanye wa mwana kwa muganga asanga koko arwaye bwaki kubera iki barahahaga bagashyira ibintu mu rugo ariko ntibakurikiranaga uko bitekwa uko bigaburirwa abana hari ababyeyi benshi rero bahaha mu rugo ariko ntibakurikirane ubuzima bwa buri munsi ntibamenye ko abana bariye hari n'igihe bahamagara kuri telefone abana bariye baryamye bakarabye ariko se ni cy'ababyeyi bakora kugira ngo bakurikirane ubuzima bw'urugo mu buzima bwose bw'umwana cyangwa se bw'abandi baba mu rugo ni nayo mpamvu rero umugabo ntago bihagije kwa haha agomba no gukurikirana akamenya niba abantu agaburira bishimye kandi akanasangira nabo ntago bihagije guhaha ugomba no gusangira nabawe mu rugo rwawe kuko buryo gusangira ni ikintu kizana urukundo mu rugo ariko tubona bashakanye bamwe badasangira ugasanga umugabo ataha abana baryamye ugasanga ataha bagiye kubyuka cyangwa se akarya mu kabari ugasanga agira akanya gaki cyane ko gusangira n'umuryango we yewe hari n'ibintu byateye rero ubu wenda nk'abagabo bafite ababyeyi ugasanga nk'umugabo yinyabije iwabo agiye kuryayo ibyo bintu ni amashyano hari umugabo we uherutse kumva akabwira umugore we atu rero ntabwo nshobora kurya isombe watetse kuko mama azi guteka isombe byahebuje iteka akajya kurya isombe kwa nyina urumva uwo mugabo aracyaziritse kwa nyina hari n'abagabo arya mu kabari ntaryiwe mu rugo ibyo bikanatuma rimwe na rimwe haha nabi kubera ko azi ko atari buharye ariko hari n'abagabo bifuza kurya batahashye akaza agahaha amavuta agahaha yenda ibirayi ntahaha amakara bivuze ngo umugabo agomba kumenya ko inshingano yo guhaha imureba hari abagabo njya numva babwira abagore babo ngo mwirwarize iyo mvugo ni imvugo itakwiye umugabo umugabo ni umuntu ukwiye kumenya ko inshingano yo gutunga urugo imureba ikamuhangayikisha niyo mpamvu agomba kuyikora yishimye kandi akanezezwa n'uko urugo rwe ntacyo rwabuze akanezezwa n'uko aho mu rugo rwe batekanye kuko iyo mu rugo hatari ifunguro ntabwo urugo rutekana ari abana ntibatekana ari umugore ntatekana ari n'abagenda muri urwo rugo ntibatekana kuko babura icyo mubazimanira umugabo uragomba guhahira urugo kandi akamenya ko iyo nshingano ituma mu rugo rwe haba ituze kuko iyo umwana atariye ntago ajya ku ishuri ngo yige iyo umugore atariye cyangwa ahangayitse bituma n'ibindi byose mu rugo bitagenda neza inshingano y'umugabo ni ukurinda urugo kurinda urugo iyo tuvuze rero kurinda urugo tuba tuvuze ibintu byinshi kurinda urugo
ibintu byose navuga ngo ibyonyi byose byatuma urugo ruhungabana umugabo agomba kumenya urugo rwe akamenya ese hakenewe iki niki cyatuma amahoro aza muri urugo nuko uvuga ko agomba kururinda ibintu byarwangiza ari imiyaga iturutse hanze ari imiyaga iturutse mu miryango imiyaga y'impuha hari ingo nyinshi zisengwa n'impuha umuntu akaza akakubwira ati mbonye umugore wawe avugana na kanaka ukabura hamagaye hari n'abagabo nzi bacunga abagore babo ku buryo butarubwa abantu gasanga umugore wawe wamuvanyemo umutima ugasanga ntumuha amahoro ugasanga urashyiraho n'abazamu hari n'abajya bari habazamu babo ujyumbwira umuntu wese winjira ujyumbwira ahantu hose madamu yagiye ujyumbwira isaha yatahiye mu byukuri umugabo agomba kurinda umugore we nizo stresses zose kuko hari imiyaga ituruka hanze ishobora gusenya ku buryo bworoshye urugo rw'abashakanye ni nayo mpamvu tugira inama ingo z'abashakanye kutinjizamo abantu benshi bakora ubusa uko hari abantu baba mu ngo badafite akazi cyangwa se ugasanga abantu barashyingiwe bazanye abantu mu miryango aba banahungabanya umubano w'abashakanye umubano w'umugabo n'umugore bagatanga amabwiriza ugasanga nk'abantu ntibarabyara ariko bafite abantu barera bagera kuri batatu bane baje kuba muri urwo rugo abantu mugaburira abantu batanga icyerekezo cy'urugo kandi mu by'ukuri urugo mbere na mbere ari umugabo ari n'umugore n'abana bakazaziraho urugo rero umugabo agomba kumenya kururinda akamenya ko umuntu avuze nabi umugore we cyangwa se amuhutaje bikamubabaza hari abagabo bamwe wenda nk'imiryango tuzi kwibazo bikunda kubaho mu miryango abantu bashatsemo ugasanga nk'abaramukazi baratoteza umugore we cyangwa abaramu cyangwa bene wabo umugabo akicecekera nubwo yaba atabishyigikiye ariko ntagire ijambo avuga hari abagore benshi bashwana n'abagabo kuko abagabo baceceka aho bagombaga kuvuga bagaceceka aho bagombaga kugaragaza igitekerezo cyabo bagaceceka haba hari amakimbirane tuvuge niba hari umwana urerwa mu rugo wenda mwene wabo w'umugabo atashye bwije aho kugira ngo umugabo amuhane abwira ati iki kirazira mu rugo akicecekera ubwo rero icyo gihe umugabo ntabwo aba arinze umugore we umugabo afite izo nshingano zo kurinda umugore we ikintu cyose cyamubabaza akamenya ko ni nka protection y'umugore we akamenya kumuvugira igihe bibaye ngombwa akamenya kumugaragaza kumugendana kumugirira icyubahiro hari abagabo batuka abagore babo rubanda rwose bumva abakozi bumva abana bumva abaturage bumva ugasanga hari n'abataha ubukwe bagatongarirayo hari n'abarwanira mu modoka ugasanga rero ibyo ngibyo bitandukanye n'inshingano umugabo agomba kugira umugabo agomba kurinda n'inshingano ikomeye cyane ariko noneho si no kurinda ibyo gusa hari no kurinda navuga ngo mu buryo bwa morali ukavuga uti umugore wanjye ndamurinda icyamubabaza ndamurinda kugira agahinda ndamurinda ikintu cyose cyamuhutaza hari nk'urugero njya mbona ugasanga nk'umugabo afite umugore agiye kurwa ararwaye agiye ku bitaro ugasanga umugabo ntamusuye wenda akajya ahamagara dogiteri umugore wanjye akeneye iki bamwe n'ikihe miti akajya kuyigura akayohereza ntajye kumusura cyangwa se umugore wenda yagize ikibazo ugasanga umugabo aramubwiye ngo wirwarize ngo niwe wabyiteye ugasanga ntabwo amufashije cyangwa se umugore yakwerekana amarangamutima ugasanga umugabo aramubwiye ngo ariko ubwo wawigira ibiki ngo ibyo ni ibintu by'umuntu mukuru ibyo rero nabyo ni ukubura inshingano yo kurinda uwo mwashakanye kuko uwo mwashakanye uhamagariwe kumurinda agahinda uhamagariwe kumurinda ikintu cyose
cyatuma abaho atanezerewe. Inshingano yindi y'umugabo ni ukunezeza umugore wawe. Umugabo agomba kunezeza umugore we. Ijambo ry'Imana rabivuga ko umugabo agomba gukunda umugore we. Iryo ni itegeko ry'Imana. Nta nubwo ari propose, ni itegeko Imana yashyizeho. Tubisanga mu ibaruwa Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyefezi umutwa gatanu murongo wa 21 kugeza kuri 39. Mujye mworoherana kubera igitinyiro mufitiye Kristo. Abagore borohereza abagabo babo, borohera abagabo babo nkaho babigirira nyagasani. Koko rero umugabo agenga umugore we nkuko Kristo agenga Kiliziya, akanayibera umutwe ukiza umubiri wose. Nkuko rero Kiliziya yumvira Kristo, bityo n'abagore nibajye bumvira abagabo babo muri byose. Namwe bagabo nimukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze Kiliziya akayitangira. Uko Kristo yakunze Kiliziya, nuvuga ko umugabo agomba kunezeza umugore we. Niwe muntu wa mbere ahamagariwe kunezeza. Ariko hari igihe usanga umugabo rwose ari Imana y'i Rwanda hirya y'urugo, ari Imana y'i Rwanda ku bantu basangira mu kabari, ari Imana y'i Rwanda ku bana bo mu mudugudu, ariko ari gica ku mugore we. Ugasanga hari ejo bundi twizihiza umunsi wa Saint Valentin, hari umugabo waduhaye ubuhamya buranshimisha. Yaratubwiye ati maze imyaka 17, uwo mugabo ari muri Family Esperance, maze imyaka 17 nubatse, ariko nubwa mbere mpaye kado umugore wanjye. Ati naheruka kumuha iyo mu bukwe. Ibyo rero birigwa. Umugabo agomba kunezeza umugore we. Yaratubwiye ati nagize ibyishimo kubera ukuntu nabonye umugore wanjye yishimye, kandi mu by'ukuri amafaranga nari nyafite, nari nsazwe nyafite, ariko sinari narigeze mbitekereza. Iyo ntaza muri Family Esperance sinari kuzijya ntekereza ko guha umugore wanjye kado bifite agaciro. Rero ni ukuvuga ngo umugabo agomba gushaka uburyo bwose bunezeza umugore we, kandi akamunezeza mbere y'abandi bose. Hari abagabo bubaka inzu nziza ariko ntibataye ngo baganire n'abagore babo. Hari abagabo batagira n'imishinga, kagenda akaba yakubakira abakene bo mu mudugudu, umva ibikorwa by'urukundo byose, imbuga zose bafunguye kuri WhatsApp bakamushyira kuko bazi ko agira impuhwe. Ariko ugasanga arubakira rubanda, we ntagira n'inzu. Wenda ni umukozi wa leta, wenda sarikorera, agafasha abantu bose ariko urugo rwe ntarufashe. Akagirira neza abantu bose ariko urugo rwe ntarufashe. Umugore we ntamunezeze, ntamubone. Ugasanga umugabo arakubwira ati ariko se wa mugore we urashaka iki? Ndahaha, ndi haminerivari, wabuze iki? Yarakubuze. Hari umugore wigeze gushwana n'umugabo we, noneho rero ngo bamaze gushwana, umugabo arambwira tumva rero uzafata ikintu cyose muri iyi nzu wifuza ujye iwanyu. Agahora bimubwira. Umugabo ngo yari umusinzi cyane. Noneho umunsi umwe umugore ahengera yasinze, atumiza taxi voiture amushyiramo, aramujyana no kwa sebukwe amushyirayo, ushyira mu cyumba cyiza aramuryamisha. Umugabo aje gukanguka se hamryamye ni heye, arahamagara umugore yari hafi aho ati ibi ni ibiki, nageze hano nti? Umugore arazamubwira ati umva rero umugabo wanjye nkunda warambwiye ngo mfate ikintu cyose mu nzu yanjye nifuza, ikintu cyose nkunda nkijyane, ariko nasanze ntacyo nkunda kukurusha, ni wowe nazanye. None rero ni wowe numva unejereje, ni wowe numva umpa ibyishimo, ntakirira nari nkeneye usibye wowe. Umugabo yahise asobanukirwa koko ko ibyishimo by'umugore we ni ubwe, batangira kubaka urugo bundi bushya. Rero hari igihe twibeshya ko kunezeza umuntu ari ukumugurira ibintu, kunezeza umuntu ari ukumugurira imodoka nziza. Oya, hari abagore benshi bajya bambwira bati mbabajwe n'uko umugabo wanjye yanguriye imodoka tukaba tutagihura.
tinimbwe n'ubundi twari dufite imwe tukayigendamo turi babiri akajya akanyana ku kazi akaza kunwara byibuze tukabonana tubu rero kubera ko twaguze imodoka ebyiri afitiye nange mfitiye yange buri wese arimenye rero bavandimwe umugabo afite iyo nshingano yo kunezeza uwo bashakanye inshingano umugabo afite n'ukugira imishinga y'urugo kugira imishinga y'urugo hari ingo zitagira indoto ugasanga umugabo ari mu nzu wenda plafo irava ntabibone ugasanga umugabo urugo rwaraguye cyangwa se igipangu cyaratobotse ntabibone ugasanga aguza isambu leta ikazarinda yitwara kubera iki kwako yarayiguze asa n'uyibagiwe ibyo rero ni ukuva mu nshingano umugabo agomba kugira imishinga iteza imbere urugo umugore icyahamagariwe ni ukumushyigikira muri ya mishinga hari igihe rero umugabo amera nk'usinziriye noneho n'umugore yamwibutsa induru zikarota zikavuga ngurumva nguransuzuguye ugasanga umugabo agiye kwihagararaho cyangwa se nk'abagabo wenda bafite umushahara muke ku umugore umugabo yamubwiye ati reka tugure ikibanza reka ngure ikibanza dore umushahara nguyu umugabo ati woya uransuzuguye umugabo agomba kumva ko umugore umutungo afite nawe nuwe aho kugira ngo babere impamvu z'amakimbirane ahubwo ukamubera ibyishimo akavuga ati mfite uwo dufatanya rero umugabo agomba kugira umushinga imishinga indoto agateza umuryango imbere hara ihuriro duherutse gukora muri famille esperance noneho urugo ruduha ubuhamya batubwira guhamya bw'ukuntu bizerana noneho umugabo atubwira akantu kankoze ku mutima ati abagore abenshi mu bagore ati n'umugore wanjye arimo bazi ko abagabo ari twe dushobora gupfa mbere ati niyo mpamvu ahora kubwira ngo ariko ubupfuye twamera duti agahora kwibutsa mu by'ukuri si uko yifuza kupfa mbere ahubwo ni uko akwizera nk'umuntu ufite ubushobozi iyo umuntu afite umugabo aba yumva afite uburinzi niko navuga afite imbaraga afite umwishingizi niyo mpamvu ashaka kukubwira ati gura ikibanza umugore akakwibutsa yakwibutsa rero aho kubifata nabi ahubwo shaka uburyo wabishyira mu bikorwa kuko bitanga amahoro mu rugo iyo umugabo agira imishinga kurusha wa mugabo uryama agasinzira hari n'abagabo basigaye bivana ku kazi akabaho ngaho akaryama abagabo babanebwe aho bagabo batuma urugo rwabo rubaho rudatekanye umugabo agomba kugira indoto agashakisha icyatunga urugo n'ikizarutunga igihe azaba adahari si ukuvuga ko wa mugore atapfa mbere ahubwo ni ukuvuga ko umugore atekereza ati umugabo afite ubushobozi ni kimwe n'umwana mu rugo iyo afite umubyeyi aba azi ko umubyeyi washoboye byose rero bifatwe nk'aho ari icyizere umugore aba agufitiye ntabwo ari uko aba agusuzuguye inshingano y'umugabo anahuriyeho n'umugore ni uburere bw'abana bureba ababyeyi bombi hari igihe abagabo bumva hari bitabareba akumva umwana sanganyoko ibiki byose mbese ukabona ko umwana adafite uburere bw'umubyeyi hari n'igihe hari n'abagabo badatanga igitsuri ku bana kugira ngo wenda abana mbese batamufata nabi ariko mu by'ukuri umwana akeneye igitsuri cyase akeneye n'impuhwe za nyina ubundi umugabo niwe mu rugo utanga icyerekezo cy'urugo agatanga n'umurongo abana bazagenderaho ariko noneho akanagaragaza igihe bitagenze neza ko atabyishimiye aha ngaha rero ababyeyi bajye babyitondera kuko iyo umugabo n'umugore bavuguruzanya bya hato na hato n'abana babareba ku jisho bakaba bakora amakosa bishingikirije kumwe ashobora kujenjeka niyo mpamvu rero uburere bw'abana bose burabareba muri famille esperance tugira amashuri y'abagabo aho twigisha abagabo kubana neza n'abagore babo tukigisha n'abagore kimwe mu bintu bijya binshimisha
nuko iyo bamaze kwiga ayo mashuri usanga basigaye buhagira abana, usanga basigaye bajya mu isoko gufasha abagore babo guterura imizigo, usanga bakora isuku. Ibyo ngibyo nta muntu bibabwiriza, ariko kuko yamenya agaciro k'umugore we, akamenya yuko umugore we bangana imbere y'Imana n'imbere y'amategeko, arabikora kugira ngo amushimishe. Aha rero uburere bw'abana bukanajyana no kuwa mugabo azatanga urugero rwiza rwigisha kurusha amagambo. Iyo papa mu rugo afashe umwana akamwuhagira, wa mwana wundi muri mukuru uwo mwana arabireba. Iyo papa asanze mama wenda tetse nawe akajya gutegura ameza, wa mwana arabireba nawe jara yategura. Abagabo rero bareke ibintu byo kwigagaza mu rugo ngo atahe gusa bamuzanira ibintu byose baterekaho. Yewe sigaye numva ngo n'abagabo barira mu byumba, ugasanga umugabo kwa gatandatu cyangwa ku cyumweru araryamye bamushyira ibiryo mu buriri. Rwose ibyo bintu ni umwanda. Ababikora bambabarire, ariko ibyo bintu ni umwanda, kuko wa mwana wawe arakureba ejo ibyo ukora azabyigana. Kandi ntabwo uburiri bwagenewe kuririrwamo. Jya ku meza usangire n'umuryango wawe, abana bawe babone ko uko wicara ku meza ariko urumva n'ujya kurira mu buriri, warangiza kurya ugahamagara. Ibyo bintu rwose ntabwo ari byo. Bagabo rero mumenye inshingano zanyu, ubwo nzivuze muri makeya, ariko hari indi nshingano nshaka kurangirizaho nanone mpuriyeho n'abagore banyu. Ni inshingano muri Family Experience tugita igitaramo, ni ukuva umushyikirano w'abashakanye. Iki kintu ni ikintu gikomeye mu rugo. Mu Kinyarwanda bavuga gutera akabariro cyangwa se kubaka urugo. Iyo umugabo atagitera akabariro mu rugo, aba yataye inshingano ikomeye. Hari abagabo rero ubu baretse icyo gikorwa, ugasanga amaze imyaka 2-3 rwose atareba umugore we. Ese uwo mugabo aba ahugiye kuki? Umuntu yabyibaza. Hari nk'abagore bajya babyara bakava mu cyumba, umugabo akabagiza Imana, agize amahirwe yuko agisohotsemo ntazakigarukemo. Cyangwa se hari n'ababana muhagafata icyumba cy'undi cye bikamara igihe kinini, cyangwa se bakaba banararana ariko batararana nk'umugabo n'umugore. Rero ndabwira abagabo bubatse ingo ku iki gikorwa, iyo kibuze mu rugo rurasenyuka. Ushobora kuba ufite undi mugore ku ruhande, cyangwa se ushobora kuba ufite uburwayi jya kwivuza, cyangwa se ushobora kuba warinjiriwe na sekibi. Iki gikorwa ni kikabure mu rugo rw'abashakanye, kuko ni igikorwa cy'ingenzi. Iyo kibuze mu rugo habura amahoro, habura ibyishimo, habura ubusabane. Nta nubwo ubu kitwa umugabo mu by'ukuri, kuko iki gikorwa kiri muri bimwe kikugira umugabo. Umugabo ufite umugore, umugabo ukunda umugore we, umuha agaciro kandi uzi n'impamvu yashyingiwe. Kuko niba warashyingiwe ari ukabubaho nk'umusiribateri, urumva ntabwo uba wuzuza inshingano zawe. Reka ronge no ku nshingano z'umugore. Ijambo ry'Imana ritubwira ko umugore ari umufasha, ni umufasha w'umugabo we. Nituvuga umufasha, nimwumva umuede maso cyangwa undi muntu uzaterura amatafari. Ni umufasha mu buryo wa muntu uza kukunganja, wa muntu uza kukuzuza. Niba twibuka neza, tuzi ko Imana imaze kurema umugabo ikamuzanira umugore, umugabo yarishimye ariyamira ati, noneho mbonye umufasha dukwiranye, mbonye igufa ryo mu magufa yanjye. Yariyamira yarishima. Ahoro niho bivugira ko Bibiliya ivuga ngo umugore ni umufasha w'umugabo we, yaje kuzuza. Nikimenyimenyi nicyo cyatumye umushaka. Kuki se utakomeje ngo ube siribateri? Kuki se wasize so na nyogo? Kuki se wasize inshuti zawe? Kuki se wasize ababyeyi, abavandimwe? Nuvuga ko uyu mugore agomba kuba nyambere, agomba kugira umwanya wa mbere mu buzima bwawe, umwanya wa mbere muri gahunda zawe, umwanya wa mbere
mu byukora byose uyu mugore rero aje ari umufasha ni nayo mpamvu nashaka kugufasha ntukarakare hari giye abagore bashaka kugufasha abagabo babo ugasanga abagabo baramubwiye buransuzuguye ntago unyizera ibikini biki ariko umugore yaje ari umufasha mwemerera gufashe rero kandi bigushimishe umugore numumararungu muri famiye sifanze tumwita umumararungu nukuvuga iki nuvuga ko urugo rurimo umugore rurasusuruka hakaba ibyishimo muzarebe twese za experience dufite za ba mama wacu iyo watanga ugasanga mama dahari umvaga habura ikintu yewe nibiryo ukumva ntibiryoshye kuko mama dahari iyo rero umugore atarimo atari mu rugo haba habuze umumararungu umumararungu umva ko ni wa muntu uzana akanyamuneza mu rugo muzarebe abagabo iyo batashye abagore baba babwira amakuru yo muri quartier makuru mu mudugudu kanaka yarabyaye kanaka yabonye akazi ayo makuru abagabo ntibayamenya badafite abagore hari gera abagabo bafata ayo makuru nkaho babatesha igihe kandi nyamara umugore numumararungu agomba kukubwira ayo makuru kuko ni wowe wa mbere yishimira kuyabwira kandi yakubwiye nawe biramunezeza ni uburyo bwo kugusangiza ubuzima niba se ari abana bakeneye imyenda bakeneye kugura kuko nta mugabo wareba abana ngo bano bana bambaye ubusa akenshi bimenywa n'umugore niba se isafuriya yashaje cyangwa yamenetse ntabwo umugabo yajya kubimenya ibyo ngibyo umugore akamenya buri kimwe cyose kibera mu rugo hari abagore rero bicara bagashyira akaguru ku kandi ntamenye ibibera mu rugo rwe ntamenye ibyo umukozi yatetse agahaha akajya abwira umukozi ati uteke urebe nawe ibikenewe umugore yagombye gukora meni agakora ibyo abana bazarya n'umugabo we akamenya icyo umugabo wakunda akamenya icyo abana be bakunda birababaza kubona ukuntu abagore birwa bigisha akazi abakozi babo ariko abana babo ntibagira icyo babigisha ugasanga abana turabibona nko ku mashuri ugasanga umwana ntazi guhata ibirayi hari n'ibintu byateye mu mashuri ngewe ntashima byuko amashuri adaha abana uturimo duto duto ariko dutegura abana mu nshingano zabo kuko wa mwana urimo kurera wabyaye ejo n'umugabo azaba umugabo cyangwa abo umugore ese azagenda afite iki umugore rero niwe muntu wa mbere niwe mwarimu wa mbere wagombye kwigisha abana za nshingano zo mu rugo umwana akamenya guhata ibirayi umwana akamenya gukora icyumba cye umwana akamenya koza amasahane umwana akamenya gukora isuku akamenya gukoropa nigeze kumva ku kigo cy'ishuri rya primaire abantu baje kuhasura ngo basanga abana barakoropa ishuri baratongana ngo abana ngo saba kozi ngo nibagomba gukoropa amashuri ibyo ni ingeso mbi cyane kuko uyu muntu twanga kwigisha utwo tuntu ejo nagera mu rugo rwe azabikora kandi ntekeza ko mu myaka 10 cyangwa 15 iri imbere wenda benshi mu banyarwanda batazaba gifite abakozi mu rugo ese igihe azaba adafite umukozi mu rugo inzu izakoropwa nande izatunganywa nande ntekereza rero ko n'abarezi ku mashuri n'abayobozi b'igihugu bakwiye gutekereza uburyo abana bigishwa imirimo haba mu rugo haba mu mashuri kugira ngo uwo mwana azagire icyo yimarira ibi kandi nyambibona hari n'abantu bajya mu mahanga abagabo n'abagore bubatse ingo bagera mu mahanga bagashwana kubera iki kuko wa mugabo w'umunyarwanda wamenyereye kwicara agakorerwa noneho agomba kugira icyo akora mu rugo niba tatetse ntabwo ari buryo niba umugore adahari niba atajyanye umwana ku ishuri cyangwa atamwuhagiye nta mukozi uri buze kumwuhagira aha rero umugore afite inshingano zikomeye zo kumenya ibibera mu rugo rwe buri kimwe cyose akamenya isuku mu rugo hari umuntu wigeze kuduha ubuhamya umugabo ubundi abagabo muri rusange bakunda isuku ariko abagore nibo bagomba kwishyira mu bikorwa umugore rero araza yarakira umugeni
umugabo we akabona ntagira isuku ihagije aragenda yandika ku gitanda hejuru andikaho ati honey I love you hanyuma rero umugore nawe araza ati I love you too nawe yandikaho murumva uwo mugore ntagaze inshingano z'isuku isuku ni ikintu gishobora gutuma mu rugo haba mu mutekano haba mituze hari ngo ugeramo ukumva harimo harimo akayaga keza wagera aho barya niba bagusasirwa aho aho ugiye kurya mu gasanga ari isuku muri toilet ugasanga ari isuku hari ngo ugeramo wagera muri saro ugasanga hararabagirana ariko wagera mu bwiherero ukibaza niba ari rwa rugurimo urwo rugo rero uwo mugore ntabwo abazishingano ze umugore agomba kumenya abana kamenya ko bambaye neza njye mbibona hari giye ku mashuri umugore ashobora kuzana umwana atanamurebye tarebye ibyo yambaye usanga umwana afite ibipesu byacitse kandi umugore rekareka yasize inzara yasize iminwa yambaye amaherena yambaye ibintu bya zahabu ariko umwana we yambaye ibintu bicitse ibyo ni inshingano z'umugore zo kumenya abana akamenya imyenda ibakwiriye akamenya icyumba cy'isuku akamenya munsi y'igitanda cy'abana hari iki icyo cyose akabigenzura kuko ntabwo ari umugabo ushobora kwibuka izo detaye abagabo ntabwo bajya bibuka detaye niko baremye ariko umugore yahamagariwe kureba detaye zose kareba inkweto z'abana kareba amasogisi y'abana akareba ko bafite imbyiro akareba ko bambaye ibintu bimeshe ko biteye ipasi hari abana bajya ku mashuri bambaye imyenda myiza ariko idateye ipasi hari n'abana bashobora kujyana gurude irimo ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa ariko bitogeje gurude yabitogeje icyo gihe bigaragaza ko wa mugore atita ku nshingano ze umugore kandi agomba kubanira neza umuryango yashatsemo aha naho nahano akunda guteza amakimbirane kubera yuko hari igihe umuntu afata umuryango wundi yashatsemo nk'abantu mbese baje ku kumumenasa cyangwa se gutuma atagira ubwisanzure umugore rero navuga ngo ni nk'ikiraro agomba guhuza guhuza umuryango we n'umuryango yashatsemo hari umugabo uherutse kuduha ubuhamya muri famille esperance atubwira ati umugore wanjye akunda mama wanjye ku buryo ati njye na mama hari igihe dushwana mama akajya ku mugore wanjye akamundegera ibyo ni byiza cyane bigaragaza ko wa mugore yakiriye nyirabukwe nk'umubyeyi we hari ubuhamya wayirutse guca kuri WhatsApp umugabo yagiye ku bitaro bari bamuhamagaye ko nyirabukwe yakoze accident hanyuma ajya kumusura ahamagara umugore we aramubwira ati mama yakoze accident gerageza umusure umugore aramubwira ati reka nge nta mwanya mfite ubu ngubu urabona mfite akazi kenshi noneho umugabo aramwihorera akajya kumusura buri munsi agahamagara umugati ko waje ugasuhuza mama koko hanyuma rero kugeza igihe wa mubyeyi yaje kwitaba Imana barangije bahamagara wa mugore bati mama wawe yitabye Imana aratangira atongana umugabo amubwira ati ariko nakubwiye ko mama arwaye ati njyewe nagize ngo ni mama wawe ntago numvise ko ari mama wanjye ibyo rero bivuze ngo umuntu abantu bubatse ngo bere famiye cyangwa umuryango yashatsemo yagombye kufata nk'umuryango we kuko niba ukunda umugore wawe kunda n'umuryango we niba ukunda umugabo wawe kunda n'umuryango we ariko birumvikana umugore akenshi ne wakira ba bantu baza mu rugo ni nawe gwenda ugomba kubamenya kubitaho hari n'abantu hari n'abagabo batita ku miryango yabo cyangwa se bakabikora mu buryo bw'akajagari ibi nabyo abashakanye bagomba kubiganiraho kugira ngo habeho uburyo bunoze bwo gufasha umuryango kandi bunyuze mu mucyo kuko ibintu byose bikozwe mu bwihisho biba bituruka kuri sekibi umugore rero nabikiraro cy'ubusabane gihuza wa muryango we gihuza umugabo we gihuza abana gihuza na wa muryango yashatsemo n'urugo rwe ikindi umugore twabonye ko nawe agomba kugira uruhare mu gitaramo cy'abashakanye ni ukuvuga ko hari n'abagore bivumbura bakava mu cyumba
ubu byarateye rwose cyangwa se umugabo yakora agakosa gatoya umugore agahitamo fungira amazi n'umuriro akibyimbya muri famiye spense tubyita gufunga shinyo akabyimba nk'umugati niyongere kuvuga akaba arivumbuye amazi cyumweru umugabo yagira icyo amubaza akamubwira nabi ibyo ntabwo ari byo kuko bishobora gutuma umugabo wawe ajya hanze akiyandarika kubera wowe wabiteye umugore afite inshingano zo kugira nawe uruhare rwo kunezeza umugabo we kugira ngo anamurinde kuba yajya mu ngeso mbi kuko hari igihe ushobora guhanisha umuntu ibihano nk'ibyo none ukaba uramushumuye ibyo rero abagore hari igihe babikora ariko rwose ni ingeso mbi bakwiye kwirinda umugore agomba guhora navuga ngo agabura mu rugo ni iyi ni inshingano ikomeye kandi abagore bamwe na bamwe batagikora ubu hari abagore batakikoza mu gikoni ugasanga ahubwo baratanga amabwiriza gusa mu by'ukuri wenda imiterere y'akazi k'uyu munsi hari gitakwemera ko umugore ateka iminsi yose ariko ntibyemewe ko umugore abona ibiryo biri ku meza atageze no mu gikoni byibuze ngo nabyumve yumve niba bashyizemo umunyu mwinshi cyangwa se bashyizemo eregari n'igihe agenda agasanga bashyizemo umunyu udashobora kuribwa agahita avuga ati muteka ikindi kintu cyangwa se agasanga byashire cyangwa batetse amavuta menshi burya abagore bagira amabanga y'ukuntu bakosora ibintu byakosamye bitagenze neza kandi umugabo ntabimenye rero abagore bajye mu gikoni ntabwo ari ukuri ministre ntabwo ari ukuri umudepite ntabwo ari ukuri umucuruzi utagera mu gikoni mu rugo rwawe iki giki nacyo kijya gishwanisha abagabo n'abagore ugasanga umugore aravuga ati njyewe nifitiye akazi ntabwo mfite umwanya wo kujya mu gikoni ariko mu by'ukuri hari ijisho ry'umugore ryagombye gutuma umenya uko ubyitwaramo ariko no hakagira n'umunsi navuga uri special umunsi udasanzwe ugenda ugateka ibyo abantu bawe mu rugo bakunda ugatekera umugabo wawe ibyo akunda ugatekera abana bawe ibyo bakunda ibi rero ni ikintu gikomeye cyane abagore bagomba kwitaho kuko mu bintu abagabo bakunda iyo abagore babo batetse burya abagabo benshi n'abatabivuga ntabwo bakunda ibiryo by'umukozi ahangaha rero hajya habamo n'ikibazo hari igihe umugore ava mu nshingano ze noneho ugasanga umukozi niwe uzanira amazi umugabo yo koga umukozi niwe usasa icyumba hari n'abagore batagira isoni bohereza abakozi gusasa icyumba cy'abashakanye noneho rero uko wipakurura izo nshingano uko uzivamo wa mukozi akazinjiramo niko wa mugabo agenda murabukwa kandi abakozi nabo haraba badafite gahunda nziza haraba bafite gahunda yo gusenya ingo ibyo nabyo mujye mumenye ngo guhurwaho uwo mukozi ukamurekurira inshingano zawe bishobora kugusenyera urugo rwawe umugore rero namenye inshingano amenye ko umugabo agomba kurya neza kandi rwose ntanabifate nko kuba umugaragu ahubwo akabifata nk'inshingano zitanga ibyishimo mu rugo burya iyo mu rugo bariye neza nabyo bishobora gutuma urugo rutagira amakimbirane hari nk'abagore baza inshingano ntibazujuje ugasanga baratangira kubwira abagabo ibyifuzo byabo abagabo ntibashobora kubyumva niba umugabo atashye saa mbiri saa tatu agasanga ntago murateka urumva ko ntabwo aba ari byiza hari n'abana rero abakobwa b'iki gihe bashyingirwa batazi guteka wenda rimwe na rimwe bigatera amakimbirane umukozi yatashye ugasanga umukobwa ati sheri tujye kurya muri resitora n'ibindi cyangwa se agateka ibintu bitaribwa akabiteka ku buryo budateye apeti nkaba rero nkangurira ba mutima w'urugo kuba koko ba mutima w'urugo umugore ni mutima w'urugo umutima rero udaterera mu rugo abagore basigaye bajya mu kabari bagataha batinze ntibamenye iby'urugo bakamera nk'abantu bataha muri geto rwose
ntabwo ari ukubahiriza inshingano. Hari n'abagore rero bivanga mu nshingano z'abagabo, ugasanga barafata ibyemezo, ugasanga barafata imyenda abagabo babo batabizi, ugasanga barajya mu bimina abagabo batabizi, ugasanga baragavura amafaranga abagabo batabizi. Ibyo nabyo ntabwo byubaka, bisenya umuryango. Icyo rero nshaka kurangirizaho ni bwa burere bw'abana, kuko ikingiki nacyo gifite navuga imbaraga nkeya muri iki gihe, aho usanga abagore barekera abana abakozi, ugasanga barabaterera abantu wenda bo mu miryango baba mu rugo, ugasanga abagore ntibazi ibibazo by'abana, ku buryo n'abana bashobora kugira ingorane mu rugo bakabura uwo babwira. Ugasanga umwana mu by'ukuri asigaye yikundira umukozi kuruta uko akunda nyina. Reka nsozereze ku buhamya bumwe numvise bwambabaje, aho umugore atitaga ku burere bw'abana, abana be ntabegere ntabaganirize, akaba rero afite umwana wonka, ariko kubera ko yamukuye ku ibere vuba, umukozi we akunda umwana we, noneho umukozi akajya yonsa wa mwana. Noneho rero aramwonsa, umwana aramukunda, kugeza igihe iyo nyina w'umwana yataga ashaka gufata wa mwana, umwana yarariraga kamera nk'uriwe n'ibisimba. Noneho rero baza kumujyana kwa muganga bamuvuza ibintu byose, baraheba babura indwara, ariko iteka nyina yamufata umwana akarira, ahubwo agashaka kwishakira wa mukozi. Yamufata agahita ajya muri pozisiyo yo konka, kubera ko yari we mama we mu by'ukuri. Ibi rero byaje kuvumburwa n'umpsikologe, arabibona aza kubwira nyina ati wabuze umwanya wo kwita ku mwana wawe, kugeza igihe umwana yumva ko mama we ari umukozi. Byabaye ngombwa ko wa mukozi bamusezerera gahoro gahoro, kugira ngo umwana amenyere nyina, ariko byafashe igihe kinini. Ibi rero bigaragaza ko umugore aba yavuye mu nshingano ze. Umugabo nakunda umugore we, umugore yite ku rugo n'umwana, abe mu rugo nk'umwana nawe agira ibyo abazwa, bityo buri wese ahagarare mu nshingano ze. Imana rero idufashe twese, ifashe abashakanye kugira ngo be kuba mu rugo bameze nk'abaringa, we kujya mu rugo umeze nk'umushyitsi, we kujya mu rugo umeze nk'umuturanyi, ahubwo ube mu rugo ufite icyo ushinzwe kandi ukibazwa, kandi unafashe mugenzi wawe kugira ngo abeho yishimye, kuko urugo rwiza rurashoboka, ariko rushoboka iyo buri wese abigizemo uruhare. Imana ihe umugisha abashakanye, ihe umugisha buri wese, kandi itumurikire mu byo tugomba gukora. Turagushimiye Nyagasani, tugushimiye ibyiza byose ukora mu buzima bw'abantu, tugushimiye ingo zikundana, aho buri wese abera undi ibyishimo, aho buri wese abera undi umugisha, ariko turagutura n'izindi zifite ingorane, aho ibibazo byinshi bivuka kubera ko bamwe baba banyamwigendaho, bagatagaguza umutungo w'urugo hanze y'urugo, ntibasangira ibyo wabahaye, buri wese akirwariza mu rugo, kandi warabahamagariye kuba umwe. Ufashe rero abashakanye cyangwa se ababyitegura kugira ngo bumve neza icyo bahamagarira, maze buri wese akore ugushaka kwawe. Turabigusabye, ubaho ugategeka iteka ryose. Amina. Mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.